Papa Sava twakinanye mu Murage. Papa Sava akinaga yitwa Mvumbuko. Dukina ku ma stage akambona ariko akanyihora ntagire ikintu ambwira. Oya. Ati namenye muri Papa Sava. Nta muntu umugabo wo kwifata kuriye. Papa Sava uri ureba uvuga ngo arakonvenka abantu ibintu byose usanga ari wabaye ibintu byose. Uno nakantu kakagome nakantu gatera ngo kanyamatiku ariko Digi ryaganje kubera yuko ari izina ryaje rigaragaza ishusho rigaragaza nijwi. Muri radio urabizi twakinaga ari ijwi gusa bumva batambona. Urumva rero nk'abantu twabyirukanye abari basanzwe bambona hirya no hino mbashakishiriza ubuzima abo tugenda duhura muri gahunda zitandukanye none warambonye baravuga bati nuriya none bituma bikura cyane kurusha ibya radio. Reka wenda tuze muzi ni bwo mbere twakiriye kuri Dash TV. Dig ni muntu ki Digi bisubiza kenshi ko twebwe bitubwire muri nibyo nta mpamvu yo kuba n'ubundi muntu hari nkumbonye bwa mbere birumvikana hari n'usanzwe wenda mbona ariko atanzi Digi ni umunyarwanda ukivuga urukundo rwose ikinyarwanda nubwo ntakizi cyane ariko ni umunyarwanda ugikunda. Ndi umuhanzi nkuko bivuze umwanditsi w'inkuru ntoya dukuru duto tw'abana umukinnyi w'ikinamico nkaba umwanditsi w'ikinamico filime byo ntago nazandika ariko ndi kubyiga nkaba ndi umusomyi w'inkuru nkaba kandi ndi umukozi w'umukinnyi w'amapublicité nkanayandika nkanayakora. Wow. Nyuma ya kariyeri ndi umudeklara muri agence ikorera igikono mu bijyanye no kunganira abacuruzi mu bijyanye no gutanga imisoro. Kwinjiza kuzana ibicuruzwa byinjira no kubijyana mu mahanga. Noneho tuze muri famille Digi ni muntu ki muri famille? Muri famille ndi umupapa abana afite umugore Yesu ushobora kutubwira nyuma y'ibyo byose. Nagiye bivuga kenshi ndi umupapa mfite umugore umwe n'abana babiri navukiye mu mujyi wa Kigali Nyarugenge ntuye n'ubundi muri uyu mujyi n'undi gushakishiriza ubuzima busanzwe mbayeho gutyo tu. Umugore we yakira gute n'abana bakira gute ibikorwa gukora bimwe kubona muri za Papa Sava n'ahandi? Ubu bitangiye kuza mbere madamu ntabwo yakundaga kureba ibintu bya Papa Sava gusa yumvaga radio ariko nabwo bitari kenshi cyane kubera inshingano nyine zo kwita ku bana urugo n'amashuri ariko ubu ngubu umwanya arawubona mwoherereza link akambwira ngo nakabonye mbere abana mu rugo nabo urumva bafite access ku matelefone yacu cyane ariko iyo bagiye kureba Papa Sava nibwo mbaha telefone yanjye ubundi bwo bareba game zabo zisanzwe cyangwa se bagajya kuri televiziyo bakareba imikino y'abana ariko abana nabo barabikunda baranzi ko nitwa Digi mfite umuhungu witwa Digi Boy mfite umukobwa witwa Digi Queen n'amasirino n'utuzina nabo ngubu bamaze gufata no kwishuri rimwe na rimwe uwo bakita ariko bari kubifata neza vraiment biritangiye kuza. Muri Digi sabiri Digi bivuga umwana wo kwifisha bivuga Digi ni uko bavuga rubyogo. Oya abenshi bagenda barisobanura bitewe nuko baryumva. Hari abumva Digi bakumva b'umudigi ariko sibyo. Hari nabumva Digi bakumva wenda inda nini. Oya hari nabumva ku Digi narahakinye mpavuga aho hantu naje kumenya ko habaho Papa Sava n'umuhanga aho hantu arahazi ya history yaho ariko ngiye kwitwa Digi ni izina ry'akazi ryagombaga gukora nyine gukora umuti nkuko babivuga bamwe ni izina ry'akazi nkuko umwe yakwitwa wenda cyogajuru nkuko umuntu yakwitwa kirangirire nkuko umuntu yakwitwa wenda ndakumirwa tuzina nk'utwo ngutwo urumva nyine ni izina ry'ubuhanzi. Yego. Yes, nta gisobanuro gihari wenda igisobanuro gihari kugeza kuri uyu munota kirahari tuzafata n'umwanya wo kukivuga. Urumva ko jewe ni izina niswe na projet ntabwo ari izina ryanjye nitwa ngo ndisobanura kubera impamvu z'akazi kandi izina rigikora aho rero urumva kumva ngo Digi ninde naba ndangije umukino kandi nkiri mu masene reka turitware nk'izina ry'umukino ubwo ibisobanuro bizagenda biza bukewe ariko birahari. Yes, reka tuzukuntu winjiye mu mateatre byatangiye gute? Theatre isi za radio theatre za radio zatangiriye ahantu bitwa muri The Patriot ni itsinda twakoze n'abajene twabanaga muri quartier ahantu mu Nyakabanda uwitwa Amana ataringira ngo uramuzi no yari umutoza w'abakinyi kuri Radio Rwanda
niwe twari duturanye, ageze aho akatubona nk'abantu bafite amatara aho ngaho muri quartier, aduhitamo hamwe n'abandi benshi bakibikora, hari n'ababiretse aho rero, kuko yari afite amahirwe yo kuba yafata umukino akawujyana kuri Radio Rwanda. Yanditse umukino witwaga Agakoresho ka Nyiradisi. Dutangira tuwukina mu masantere atandukanye hirya no hino mu ntara, tuwukina igihe turazenguruka, ariko tuwukina kuri sene. Aho rero nibwo nyuma yaje gutekereza kuyitwaga Iyumvire, nabwo ashyiramo, icyo gihe nigaga muri Saint André, nabwo mba muri club ya théâtre je pense, yego. Aho rero ashyiramo nibwo natangiye ibintu bya théâtre, ariko tubikora mu buryo butari ubw'umwuga. Ngira ngo iyo kinamico yanyuze kuri Radio Rwanda nibyo, nako ga théâtre nako ga filme gacaho nitwagamo Kalisa, ariko ntabwo twabikoze igihe. Biza kurangira njye mu buzima bw'amashuri ndakomeza. Mbere y'uko ndakaza bya nyine kugira ngo byinjiremo, we yagustinze ahereye kuki? Ngiye kunkastinga ndumva ariko akunda uganira n'umuntu. Hari umugabo wakoraga mu karere ka Nyarugenge, byari bikiri Nyamirambo, Nyarugenge Nyamirambo gutyo. Baraganira ambwira ati jewe mfite nkora kuri Radio Rwanda, ndi umutoza w'abakinnyi nitwa Manatari. Tubyumvise twumva ngo Manatari twakubwira ngo muzadushyira muri théâtre. Avuga ataho kugira ngo mbashyiremo, reka ahubwo muzishyire hamwe njyewe nzabashyiremo. Dukora Club Antisida. Iyo Club Antisida yarimo bitwa Bayisatu Basumba, yari irimo wo kuri contact, yari irimo abitwaga ba Gerard Munyarugerero, umuririmbyi, hari n'umuririmbyi mwiza, yari irimo abitwa ba Hodari Marie Rose, nawe yakinnye muri mu Murage yitwa Teresa, harimo ko bari barimo Omar Tony Sengumuremyi, ubu ngo akora mu bintu bya yakoraga no bintu by'abajene by'urubyiruko, enfadeur ari gutyo. Ubu ngubu nawe akina no muri Museke we yakibanga. Hari icyo gihe yari nibyo bari barimo benshi. Abo rero nibo twatangiranye muri quartier, dukorera club, ayijya inyuma atangira kujya duha formation nyeya kuri théâtre. Nuko byaje, ariko byari mu ishuri byo nakinaga dukomite two mu scout bisanzwe. Uba ubonye kukina mu Murage, ukina muri mu Murage baradukastinze. Mu Murage baradukastinze. Bakukastinze bigenze gute? Jewe nari ndi Nyabugogo. Ndi Nyabugogo, nibere muri gahunda zanjye zisanzwe. Icyo gihe amatelefone yarataraba menshi cyane, ariko ahari. Ndibuka ya data wesha aciye iminsi za 2000 combien 2000 na kangahe, nibuka neza umwaka, ariko aciye igihe. Noneho icyo gihe numva umuntu arampamagaye. Uwampamagaye ni ntago nibuka neza izina rye, ariko arampamagara ambwira ngo ahantu bita kuri PMC Population Media Center barashaka abakinnyi b'ikinamico. Ndavuga okay, yes. Ariko kubera ko twiyamineyaga twabonaga ko dushobora kuba twakina ibintu byiza, turagerageza. Aho hantu naho buri n'abantu benshi b'abakinnyi b'ikinamico, nimubwira ngo benshi ariko benshi bara bose bumva bakina kabisa bakaze. Turahurira dusanga hari abitwa Alfred Twahirwa nibo bakoraga casting. Turahagera n'abandi bantu b'abanyamahanga nyine n'abanyakenya n'abandi bantu benshi, dufata amanimero. Bwari ubwa mbere ngiye gukina kuri micro mu buryo buri professional. Tujyamo baradukastinga. Cyakoze nza gucibwa intege n'umuntu arambwira ati nawe suraje. Ndabwira ndaje ngo arambwira ngo gerageza. Kubwo amahirwe bahurira n'umukobwa witwaga Anita w'umukinnyi mwiza, ngira n'amahirwe masanga team iri professionnel kabisa ikora ikinamico yumva yizi. Aho rero ndinjira na Boni Mutsindashyaka, yari ahari kuri contact nabo bakoraga casting ndakeka. Noneho twinjira bamwita script tu urajyamo njya urakubita na bya bipara soma twubera aho nta bipara byari bihari, hari script zanditse. Tujyamo baravuga bati soma, ariko amahirwe wafataga umukobwa umwe mugasoma bitewe na role baguhaye. Mpora rero na Anita, niba mwanumvisha Umurage ukwiye, niwe twakinanye rero ako gaseni. Duwe na Anita kara gaseni ko kudraga ka danger, aramfasha kabisa. Turarepeta nk'umuntu akabanyura akabwira ngo courage n'undi ngo courage. Twinjiramo ngo tugera kuri pano, umunyamahanga uraho, abanyakenya, ari ba Frida ngaho, turakina mani. Ngiye abantu babanje nise byumva binjiragamo bagasohoka bakomeye amashyi. Ngiye naninjiye numva arambwiye ngo sawa tu sawa shayita tsogara ngiri kweli niba kuva Nyabugogo rero nateze bisi ndakakira, ariko nafite transport ngarura. Sharavuga bati sawa tu, mbona ncitse intege
numva ncitse intege nabwira basi ubwo ndarangiye njya hanze hashize n'iminota 2 Norbert arahari ndahari tu ndagaruka bankubita indi script ubona wazinenya kuri ni Norbert nge nitwa Norbert usanzwe bankubita indi script batigerageza usome ubwo urumva nasomye akantu kari ko kudraga ukuntu ariko noneho akanijya kugasoma ndi kumwe na Julie Julie wo mu murage twinjiyemo noneho ko kari romantique ukuntu twaragasomye mbona bibaye ukuntu ndavuga nuko basetinze umurage n'abandi benshi nuko bagiyemo nagare ryane kuvuga ngo turakuzi ngo ngwino niyo mpamvu bumvisha ufite abakinyi bakaze abantu benshi bakoze casting ya danger nta blague zari zihari udashoboye ubwo bacagaho ubishoboye bagushyiraga amakazi muri za musekewe naho bankoresheje ikizani ntago bampamagaye gutyo ofete izi kinamico urumva nka musekewe nayo ifite ukuntu yubatse ni kinamico ikaze buriya ntago ari gupfa kuzamo byane telefone boss ngo uzaze ejo musekewe naho barampamagaye tuhahura turi nk'abantu bageze mu 8 kandi bashakaga umuntu umwe barambwira bati dukeneye umuntu ugomba gukina ibintu bimeze gutya yari ikipe ikomeye abitwa Musagara Ndereya harimo abitwa Bashere Rwanga harimo babaye Mabro abo ngabo abantu bakaze uva ukajya buri unyura ahantu henshi je nanyuza ahantu henshi kabisa nabwo mbona akazi binyuze mu nzira zikomeye barampamagara bati turashaka kudusomera ibi bintu nyuzamo amaso njya hanze nyuzamo amaso ndasoma ndinjira muri studio ndasoma manager barambwira bati okay ako kanya nkigera hanze bahita bagaruka bampa ibindi bidasa na bya bindi noneho ntabyo kujya gute ntabyo kujya kubiboroka hanze cyangwa kubyiga ndongera ndinjira ndasoma Andrea arandeba bacari sandeba bavuga bati okay tuzakubwira nuko baje kumpamagara nyuma urumva nayo nagize amahirwe mba nsinze muri ubwo buryo ariko urumva impamvu zira kiramico muna ziba zikaze nuko bakora casting nziza bahitamo abakinnyi bashoboye kandi nawe yumvise umva ko kabisa ifite ireme umva ko ifite abakinnyi Papa Sava byo byaje bite sasa Papa Sava twakinanye mu murage Papa Sava akinaga yitwa Mvumbuko akuzi ko ari byo Papa Sava niwe wari Mvumbuko yari umugabo wa Tereza mise myibuka oya yari yahubwo yabaga mu bice bya Batereza ko Batereza hariye ubwo rero Mvumbuko ari Mvumbuko ubwo urumva rero yagiye ambona uko nkina mu murage avuga ati ku mwana nyamara akamora uko nyina mu murage we yagize n'amahirwe agira determination mbere ajya mu bintu bya cinema kare oya yabanje gukina n'ibindi yakinyemo byazirara zishya si byose akina no mu zindi ntago ari mushya muri cinema noneho we yakinnye no n'abakanyombye noneho we abigumamo abishyiramo imbaraga bikora nyine afite target aho rero niho yaje kugira kuko umurage warakomeje tukinana mu murage bura twakinanye no mu mpano n'impamvu naho yakinagamo kuko hari n'undi murage ahubwo twakinanyemo yitwa ya base aho rero yakomeje abigumamo noneho kubera ko yaje kumbona nyuma twaje kujya mu byamaro dushobora gukina ku masene mu byaro kujya gukina mu byaro twajya dukina ku ma stage akambona ariko akanyihora ntagira ikintu ambwira ku ma stage tugakina akambona akabyihora ntagira ikintu ambwira nyuma nibwo yaje kwakunda abahanzi babaganira n'ubundi mukomeza kuba inshuti ariko ngakomeza gukurikirana nanjye ibiganiro bye nkabikunda nkagira gute rimwe na rimwe akaba nk'igihe akoze nk'akaririmbo nkamubwira akaririmbo nagakunze buragira n'indirimbo nyinshi hari izuzi iza Papa Sava yes agira uzika muzika yabiranabyize kubera nyine Papa Sava niho nakizemo imbaraga ndi kwiga no tundi tuntu twinshi aho rero aza kumbona aravuga ati umutipe ashobora kuba yamfasha nibwo yaje kumpamagara ambwira ataragasene nakwandikiye uzaza tugerageza turebe nuko nagiyemo nta yindi cooperation twari dufitanye nta kundi kumenyana ni kwa kundi rero umuntu ukavuga uti umutipe bya byose nanjye reka musunike kuko aranabimbwiraga kenshi ati gerageza ure ko wajya mu bintu bya cinema byagufasha ndamubwira nti nta kibazo nzagerageza rimwe biza kugera aravuga ati no ati iki kirageze kabisa ngwino tukore turebe nuko yanshyizemo hariya ariko Papa Sava yarakuboostinze biteye ubwo bugereranyije na za murage n'izindi urumva yarakuboostinze mu buryo bw'amajwi ariko mu buryo bw'amashusho ni Papa Sava nzamuye ni Papa Sava nzamuye kuko nta handi hantu nge narinzwe mu bintu by'amashusho ntaho pe ntaho ni icyo wavuga kuri Papa Sava jewe Papa Sava keretse wenda sinzi uburyo namuvugaho keretse kumuvuga nk'umukinnyi kumuvuga nka projet byose mu buzima busanzwe
duhere kuri projet akina projet ibintu bya bitwara ushobora kumuvugaho noneho ugahita ugaruka no mu buzima busanzwe mu mibanire ye n'abandi. Projet kuyivugaho ntabwo nayitindaho cyane, ni projet iri kwiyubaka nk'izindi zose, ni projet ariko ifite icyerekezo, iramutse ikomeje kugira uburyo bw'imikorere, ikagira uburyo iba supported mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Dukora kuri YouTube murabizi, ariko byanze bikunze ni projet kwaguka ikava no kuri YouTube ikajya no ku zindi channel zisanzwe, kuko televiziyo runaka ishimye biki ubundi buryo byakunda. Aha rero urumva irakiyubaka, ni projet isa naho ifite imbaraga nyinshi kurusha nyirayo, kuko iyo urebye usanga ibintu yakagombye kubikora atari byo. Ifite abakinnyi beza, ifite abanditsi beza, ifite ahantu heza ho gukinira, ariko byanze bikunze urabona ko igifite urugendo bitewe nuko hari izindi projet tujya tureba zikaze zikomeye zifite imbaraga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Aha sinatinda kuvuga ku mikoro, kuko niba twicara agakoresha abantu 10-15 akabahemba, urumva byanze bikunze abasaba imbaraga nyinshi, kandi tuzi ko ibintu cyangwa se ubushobozi buva kuri YouTube cyane ko impamvu uvuga ubushobozi, YouTube abantu benshi bayireba, hari abakora ama download, hari n'abagenda bakajya ku ba DJ batandukanye bazi downloadinze akamuijana, ariko amara kumwijana wagatwara episode z'icyumweru cyose. Kandi urumva Papa Sava niba mwaranejejwe n'ukuntu wenda ngemba ndimo gusoma ku icupa, ira cupa riba ryaguzwe burya tuba twakoze ama transport tugenda, biriya biryo biba byatetswe kandi ku mafaranga, wowe ukanezezwa no kubona ngo harimo utuntu twiza mwashyizemo ibintu byiza. Niba ari ururabo turarugura, kandi twese tuzi amafaranga rugura. Niba ari imyenda myiza mushima twambara, burya iriya myenda irakodeshwa, ariko none umuntu yajya kuyireba ukabona yirebeye ubuntu avuye kuyibaningisha ku muntu yahaye 100 akamuha amasena 5. Hariya rero urumva nubwo ubajije gutyo rwose projet kugira ngo ikure iteze abantu imbere biba bigoye, kuko urumva barayipirata cyane, ariko ku rundi ruhande ubwo nta yandi mahitamo. Gusa byaba byiza abantu bafunze umwuka, si ukufunga abantu bumvishe ko bagomba nabo kugira uruhare no gukontribute no gutera inkunga projet na nyirayo bakayireba babigomwe iyo 50 cyangwa iryo jana ryo kuri YouTube. Aha rero Papa Sava ni projet gikomeje mu gihe cyose tugihumeka, nkuko tubiganira n'abandi bakinnyi. Ni projet ikeneye abakinnyi benshi, kwaguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi gatanga akazi cyane. Iyo nganiye na bossi abavuga yuko nawe afite intumbero zo kuzatanga akazi ku bantu benshi, agakora rwose industry nini, agateza imbere abanyeshuri batandukanye, kuko nk'ubu mu bintu bya Rwanda International Movie twajyaga ku bigo by'amashuri, ariko tukava mbwiye ati uyu mwana ndabona afite talent, tuzamushake tumuhe agasene tumukinishe, arasoma byanze kunza afite udutekerezo twinshi, asangiza abandi experience. Aha rero Papa Sava ni projet nziza, ni projet nziza ifite icyerekezo, ibi bikomeje gutya yazagera imbere. Papa Sava kina, Papa Sava rero burya kina nk'abandi bakinnyi basanzwe, ariko ari determinative. Aritanga, ntushobora kubona yinubye, suko projet yavuga ngo wenda ngo abari projet ye, natwe bari abenshi yara tuba twagize yacu. Nk'ubu Ndimbati ntago gupfa gusibagura kuko abonye, ntago mpfa gusiba uko mbonye. Ba Margarita baritanga mu byondo tubinyuramo tutitaye kuvuga ngo tugiye gukina. Twese usanga iyo bavuze ngo turabura saa 12 buri wese abigira ibye. Hari n'ubarwaye tukabibona tugeze kuri tele, ariko atavuze ngo ndarwaye kubera iki, kubera ko avuga ati ndumva ari ibintu nkunze, kubera ko dukora nk'ikipe akumva atapfa gusiba. Twagira umuntu akambwira ati ariko turabona utameze neza, yakina nk'amasena 2 agatavuga ati ndarwaye, kutatubwiye ukumva ntabwo yari kuvuga ngo ndarwaye byamutindiye. Kubera iki? Kubera ko dukora ibintu umuntu akunze, dukora ibintu umuntu akora muri condition nziza, ukabona rwose ubigize ibyawe, ukabona ubigize ibyawe, ntabwo ari projet irimo utuntu tubazo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu mibanire n'abandi, mu mibanire rero tumeze nk'ari famille, nubwo dukora business igiye bivuga kenshi, ariko dukora kivandimwe, kuko njya mbivugira no ku makamwe namwe. Papa Sava ni umuntu utakubuza kujya mu bindi bintu by'undi muntu bishaka, ariko ni umuntu kwereka akakubwira ati wowe hitamo icyerekezo cyiza, sibyo? Twese tuzi umuntu usanga wenda akina umupira, araririmba, arashushanya, akina n'amafilime, n'umufundi, n'umuyede niki, arakubwira ati ibyo bintu ni byiza, ariko ushaka umuntu akugira inama z'ukuntu uzabikora bigakunda, kuko ntabwo ushobora kuba ufite gahunda yo kuza gushutinga mu gitondo, wamwemereye kuza saa moya turagutegereje nguze, tugejeje saa 4 utaje kandi yakwandikiye, wagiye mu bindi by'undi muntu,
na byo waba utarabirangiza telefone ikagutera stress ngo vayo gutyo ntibikunda. Hariya dukora nk'abavandimwe mwicara ubwira ati niba udahari nta kibazo wembwira uti simboneka ntuzi njyane n'abandi. Icyo kintu cyatumye numva ndyohewe ngeyo ntari buboneke ndamubwira nifite akandi kazi ndi bujye gukora ndaza saa 5 kugeza saa 9. Akambwira ati ntari bimusaza aho kugira ngo uze saa 5 kugeza saa 9 wicira akazi wowe byihorere ntibirirguza. Nge nkumva rwose ku rundi ruhande hajemo akantu ariko ejo nazajya kure nkabona nta kibazo na gito byamuteye. Wow. Yes, aho ngaho hari n'igihe uza akakubwira ati rero tugiye gukora vuba dutahe utitaye ku mafaranga ari buhemba abantu. Dukore vuba kuko saa 8 saa 9 mufite ama interview ku bitangazamakuru bitandukanye kubera ko ari ubukwe tutaye saa 8. Mani turi abantu nka 10 nabo birakabishyura tugataha. Icyo rero kigatuma abantu babikunda. Ni nabyo njye mvuga rwose abakoresha batandukanye twese tuzi ko ari amasaha ya siporo ariko bafasha abahanzi bazamura amatara. Tuzi Nigeria buri yazamuwe n'ibintu bya movie. Nigeria iyo bavuze Nigeria uhita wumva filme, iyo bavuze Nigeria duhita twumva umuziki. Bari abatipe bakora ura muziki wenda hari abagera bakareka kandi kazi ariko bakora na za business zitandukanye. Bigenda gute rero? Bari programa n'aba boss babo. Boss akavuga ati ngewe uyu mutipe kuko akina umupira kugira ngo nanjye mufasha azazamure tara reka njye mu mwanya azankorera amashifta ya naya nyuma agenda ajye mu mupira. Nawe ugakora responsablement ukicara ukavuga uti njyewe nzajya nza ku kazi nkore kabisa ntikoresheje amasaha agere boss ndibere ngende. Ibyo bintu ntago byakwanga ariko harabusanga no kumuha konje ari ikibazo, kuba yajya mu bukwe bw'umuvandimwe ari ikibazo, inshingano zabaye ikibazo kurusha ubuzima bw'umuntu no kumurekura ngo ajye muri rurazire. Rwose abakoresha batunyurizemo badushyiremo imiyaga. Niba umuntu afite impano ariko ari mu kazi n'abakozi bagenzi be bamushyiriremo akantu ko kumufasha azamura impano. Tana ni nziza zimenyekanisha abantu, zimenyekanisha umuco, zimenyekanisha n'igihugu muri rusange. Ndimbati se mwari musanzwe muziranye? Oya, Ndimbati namenye muri Papa Sava. Oya. Nari nsanzwe mubona ikintu filime bisanzwe ariko tutaziranye. Ariko Ndimbati ni umuntu umuviye kabisa uri kubura byatari. Mani ntari birye. Ndimbati rwose ari umuntu w'umujamuteri aho ngaho nta kibazo cye kabisa. Oya no mu mibanire y'abantu. Mu mibanire ni Ndimbati tu nta kibazo cye kabisa ntacyo muri rusange. Biri aho ngaho mbese. Ndimbati ni umuntu ushobora kugira ikibazo ukamubwira uti Ndimba ko bimeze gutya tuvugenze gute mukajya inama tu nk'abantu n'abajama mugakemura ikibazo. Nta bifu rwose. Karakteri ye kunifatwa? Bo karakteri ye muri rusange abantu bayifata ukuntu ariko buriya nka Papa Sava cyangwa se nkatwe bitewe n'ukuntu tuba twabipanze tuba twumva ari salama. Wow. Kuko niba umuntu avuga ngo nta muntu w'umugabo wo kwifata kuriya bivuga ngo bakinye ibintu byiza. Kuko twe dukina imico mibi kugira ngo abantu bayinenge bitabujije yuko bigira kandi dukina imico ibaho. Dukina imico ibaho bamwe muri twebwe araba babibamo. Hari n'ibyo dukina umuntu ukabona mubaye nk'aho akoresheje message ati mani ko turi inshuti niki gituma ugenda mugakina bene biriya bintu ariko ukamubwira uti ngewe wawe se ndahagenda turi inshuti duhurira ku kazi ariko se iwawe njyayo turi inshuti turaturanye iwawe ndahagenda. None se biriya bintu mwakinnye mwabibwiwe nande niki hari n'umugabo urugo rujya kumva aratwandikiye ati ngewe mwakinnye imico y'umugabo wanjye none umugabo twatangiye kugirana beef byagenze gute gutya tukamubwira totoke mwicare muganire niba rero ibyo bintu mwabikinnye mukabona biba ntabwo ari we wenyine kuko natwe twabikinnye tubizi ko biba no ku bandi mwicare muganire. Hakaba n'uvuga ati umugabo wanjye mwamukomye none ntagikora ibintu binini cyangwa se umugore wanjye mwarabikinnye tuza kwicara turaganira nijoro turyamye tubwira iki n'iki. Ibyo bintu biratuha courage nyinshi tukabona ko byanze bikunze niyo kaba akantu gatoya ariko society kagakuramo byaba ari sawa. Byaba ari sawa. Abatuka Ndimbati ntabwo ari umuco mwiza. Gutukana si ubupfura, gutukana si ubutore, gutukana nta bunyangamugayo bubamo. Niba hari ikintu ubona kitari kiza muri society egera umuntu mu kinyabupfura umubwira uti iki kintu ntabwo ari kiza akireke. Nicyo twese tubundi twakagombye kuba dukora. Niba wanga umuntu nta mpamvu yo kuvuga ngo uramwangisha n'abandi. Wowe mwange ku giti cyawe niba ngo uzanamubwira uti genda kwanga kubera iyi mpamvu mwicare nk'abantu nakomeza kujya kwiza umucukwe acukwawe ariko nta nyungu muzabigiramo. Ariko niba ari umuntu wumva udakunze mwegera umubwira uti giye ukoze ibi bintu birambangamira ubiretse twaba inshuti nzi ko byanze bikunze nababona yuko ari bibi azabireka. Rwose ni rwo Rwanda rwiza niho hano tugeze kubikina ari kibi tukakinenga ikizana cyariko tukagishima ku rundi ruhande.
gukina wenda utereta urya abana muri filime ntabwo bibangamira famiye yawe? Njyewe biriya nkina ni filime, ni filime, nta nubwo nigeze ntanga ibisobanuro byinshi mu rugo kubera yuko njye ndi umu artiste kandi byangora kubireka kuko nta bindi bintu ushoboye. Sinshoboye gukina umupira rwose sinkubeshye, cyakoze najyamo muri entraînement, sinshoboye kuririmba, narabikoze birananira. Ntibyananiye wenda kuvuga ngo sinaririmba, ahubwo nabonye atari ibyo bibangutse kurusha gukina sinema na théâtre. Aha rero nta bisobanuro byinshi ntanga mu rugo, bazi ko ngewe nkina ikinamico kandi ngewe buriya wo mu ikinamico digidigi cyangwa se ngewe cyungo mwumvise cyangwa ngewe mwumvise kivumbi mu murage, ntabwo ari we Norbert wo kuri tele. Oya, kuko twebwe tugerageza gukina imico y'umuntu bubatse bakamurema bakamuhimba tugahinduka undi. Ndimbati twese turamuzi, ujye umubona. Ndimbati buriya ntabwo ari bwo buzima bwo mu buzima busanzwe, keretse abikora ukundi ntahari ntamubona. Ariko ngewe Ndimbati nzi uriya unywa igikoma cy'umwana, Ndimbati nzi utukana ngo gutya na gutya biriya bitutsi wumva, ntabwo ari Ndimbati ngiye numva utukana mu muhanda, kuko ntabwo yabatanga message. Papa Savuri ureba uvuga ngo arakonvenka abantu ibintu byose, usanga ari wabaye ibintu byose. Oya, muzima busanzwe uzamurebe, ntujye umubona mu bukwe si umuyobozi mwiza, si umubona se mu bukwe avugira inka, sabikora neza se. Ariko muzima busanzwe umurebye wamwishyiramo ukavuga ngo ni akantu k'akagome, ni akantu gatera ngo k'akanyamatiku. Ariko muzima busanzwe rwose azi ibyo akina, azi n'ibyo yakagombye kuba muri sosiyete. Ni icyo rero umuntu aba avuga ati mpinduka undi, bahimbye baremye, ariko ningera kuri tele mpinduke nyine umuntu ugomba kuba muri sosiyete muri situation ya tele sanzwe. Ugeze kuvuga yuko ugiye ukora ama publicité, wenda hari umuntu ushobora kuba uri kureba none hanga ushobora kuvuga ati ko nshaka umuntu nkorera publicité wamugani digdig nkabana na mufana wenda nkurikiye ibikorwa bye nta kintu yamfasha. Ufite se company wenda ubikoreramo, ubikora ute? Ushobora gusobanurira abantu wenda muri rusange n'ahantu bagusanga, umuntu akwifuza yakubona gute? Ese n'iki bisaba kugira ngo umuntu akugereho? Ese publicité waba warakoze wenda zimwe na zimwe abantu bashaka kuregira reference nizihe, kuko nta kandi kazi kari ruhande rw'ibindi bintu byinshi ukora? Publicité nagiye nzikora, bagiye bazumva. Icyo gihe twabaga turi kumwe n'abitwa Boni Mutsindashyaka, turi kumwe na Alfred Twahirwa, barandi manzi kuri contact, na twakoze ama publicité menshi. Uzumva kara kantu ka Ronzima ituye mu mubiri muzima, ka publicité ya Mini Santé nitwe twayikoranye n'abitwa ba Boni, twe twakoze ama publicité ya Turbo King, nitwe twakoze ama publicité ya za cool service na Alfred hari umuntu ajyaga gukonjesha inyama, utuntu twinshi sinzi ntizita zigaruka ngo zibanguke, ariko wumvira ijwi byanze bikunze akagombye kuba arizi. Gusa ikiriho cyo reference irahari, Rani Manzi niba umuzi ushatse wambona, uza Alfred Twahirwa ntiwambura, Papa Sava umuzi ntiwambura, nanjye ndahari bisanzwe nk'uko deja di hano kuri Dash ntiwambura. Aha rero ntekereza ko umuntu wari wose wankenera wese ntiyambura, ndahari. Abahanzi murabazi ni Imana baratanze nyine kugira ngo zitange message, zubake societe, zifashe, zitezanye intambwe. Ariko ikiriho cyo ntabwo wambura kandi singoye. Gusa company ikora publicité nta mfite, ndabitekereza gutangira kubikora kandi mu buryo bw'umwuga, ariko ntabwo bihise biza aka kanya kugira ngo mite nkora company nta rwone nayikora. Ariko umuntu wari wose wankenera kugira ngo ufashe nagufasha, igihe cyose wankenera rwose nagufasha. Nkoresha digidigi Rwanda kuri Instagram, nkoresha Regero Norbert digidigi kuri Facebook. Nimero za telefone zo ni izisanzwe, abantu benshi ntibazi buri uyikeneye, ariko aho ngaho rwose ni ibintu bitari birebire. Wowe ntunkenera uzamvugisha tu, umuntu wari wose ntuzambura kabisa. cyane digdig. Ndagushimiye cyane Dashira. Yes. No kuvuga abandi bantu bagukenera comment hasi bazishyira. Urumva umuntu wese uzareba interview byanze bikunze hari ibyo azatugiramo inama nkuko dukomeza tubibasaba. Ntekereza yuko atazambura yanagushaka nawe akakumbaza, ntabwo azambura. Urakoze cyane. Yes, dusoza akajambo kamwe wabwira abakunzi bawe. Dusoza ngeshimiye umuntu wese ushyira amafaranga ye menshi cyangwa make muri telefone, computer cyangwa se internet mu bundi buryo butandukanye akareba Papa Sava. Ariko umufana wanjye by'umwihariko ndamushimiye, big up. Mukomeze mufane mungi nyuma, mutange ibitekerezo ku ma YouTube channel nk'angaya Dash
TV. Niba urebye interview umpa igitekerezo umbwira ibyo wumva ukunda nkina neza, umbwire n'ibyo ubona bitagenda neza. Papa Sava muyishyigikire, muduhe commentaire zanyu kandi murebe n'izindi. Niba umaze kureba Papa Sava urebe Mahindu, niba umaze kureba Mahindu urebe izindi zitandukanye, urebe Bamenya, urebe zose zitandukanye, ugende uhindagura uko ugenda ureba izacu, urebe n'izabandi. Megabyte zawe ntizijye mu bipfuye byo kureba gutyo gusa bisanzwe bidafite shinge na rugero, ahubwo bibi byo guteza imbere abahanzi nyarwanda. Ndagushimiye rero, ubwo umuntu wese uzareba rero iyi interview, commentaire zawe ndazikeneye, mukomeze mumane nanjye kandi mbifurije kugira umugisha. Murakoze.